Hello guys, narimba kumbuye amakuru yanyu ni wa musore wanyu sangano ugarutse kuri video mbashishikariza mwese gukora siporo aho muri cyane cyane niba uri umusore guma ukora cyane kugira ngo umubiri wawe ukomeye cyane yaba ari mu mutwe yaba ari no ku mubiri n'izindi ndwara zitandukanye ku mukobwa nawe siporo ni ingenzi cyangwa ku gitsina gore kubera yuko nayo ituma umubiri wawe umera neza no mu mutwe byose biba bimeze neza hano rero nari nyikora gym nandikora inyama yitwa biceps na chest adumabona yuko nari namaze kuruha cyane ariko siporo no guhoza gutonika inyama kugira ngo haze kuza akanyama murabibona n'ama deadlift kugira ngo kuri umugongo cyane murabizi ko ngiye nkora akazi k'ubutunganyi kawe duhagarara amasaha menshi umva rero ugomba kujya mu kazi umugongo ari gufurubuko murabyumva neza ya siporo ni ingenzi ubwo nabaye mpagaritse gukora gym kubera impamvu zanjye bwite umusigaye nkorera mu rugo icyo bita push up cyangwa pompage mu gifaransa ariko ubundi siporo ntagomba kwihagarika urumva rero ubwo nararetse kujya gym ariko sinyamagarika gukora amafunguro pompage ijana buri munsi kugira ngo umwe basi numva nubwo naba umubiri utagaragara ko hariho akanyama ariko mbe nkomeye amagufwa muscles zanjye mu mutwe meze fresh meze neza murabyumva rero video nyinshi zigiye kuza mbarerekera gukora subscribe peace out